tuzaririmba indirimbo y'umwana w'intama wanesheje. Tuzaririmba indirimbo y'umwana w'intama wanesheje. Tuzazamura ibendera ry'umwana w'intama wanesheje. Mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru. Mbega ihuriro ry'abera bose bavuye mu isi, banesheje isi na satani ndetse n'umubiri. Tuzazamura ibendera ry'umwana w'intama wanesheje. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe cyane. Igitondo cyiza cy'umugisha cyo kuwa gatandatu umwami Imana turemeye ngo nacyo tukinezererwemo. Ndabashimiye ko mukomeje kumvira umwami Imana, mukumva icyo abashakaho, mugafata ritme yo gusenga uko bukeye, kandi byaba na ngombwa ukiherera ugasenga. Gusenga nibwo buzima bw'umukristo. Mbyutse numva iyo ndirimbo ivuga ngo mbega ihuriro, ntabwo nayumvaga kuri radiyo, nyumvishe muri njye. Hari igihe Pawulo yandikiye Abatesalonike arababwira ati ariko sinshaka ko n'ibi mutagira gute, mutabimenya iby'umuzuko w'abagize gute, wabapfuye. Avuga uko itorero rizataha, avuga ko Yesu azaza, avuga ko azazana n'abapfuye bamwizeye. Aravuga ati ariko iby'umunsi wo ntabwo tubuzi, ati kuko azaza nk'umujura. Arangije asinyara akantu aravuga ati ariko ab'umwijima ntibazabasha kubimenya, ati ariko ab'umucyo muhora buri maso. Arangije aravuga ngo rero nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso, twirinde ibisindisha, kuko abasinzira basinzira nijoro, n'abasinda basinda nijoro. Ibisindisha ntabwo ari inzoga gusa, inzoga ni agace gato. Ibisindisha ni ibintu byose bigutuma uzuyara mu mutwe. Ndavuga gutera uzezengera mu mutwe, ugahora wibereye mu byawe, umunsi ukakwiriraho. Buriya uzarebe nk'umuntu w'umusazi, umusazi ashobora kwicara agatoranya amashashi, mu kanya akayahinduranya, mu kanya agashyiraho uduti, mu kanya. Nigeze nitegereza umusazi ndamureba, ndavuganisha ni kuko Imana ijya twitegereza ikavuga ati se aragiye, ageze mu mujyi, akoze ibyo akoze, asubiye i Remera, arongeye. Mu by'ukuri wasanga ugasanga nimugoroba aratashye arananiwe, araryamye kandi nta musaruro yagize. Aravuga ati aba bantu bafite ikibazo, ntabwo bazi ko ijambo ry'Imana rivuga ati abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Buriya twari dukwiye kubaho dukonsirita Imana cyane kugira ngo tuyoborwe nayo, n'ibyo tugiye mu bibe productive, sibyo? Nta kintu Imana ishobora kuduhisha as long as turi kumwe nayo, tugendana nayo. Hari amaverse 3 atugaragariza ko Imana ntacyo yaduhisha. Imana ijya kurimbura Sodoma na Gomora, yabanje kujya kubwira Aburahamu, iravuga ngo ese Aburahamu inshuti yanjye nayihisha iki? Bigaragara ko Imana nayo igira inshuti zayo, sibyo? Ahandi hantu haravuga ngo kuko nta kintu kizaba kubera banjye ntabamenyesheje. Abera abande b'Imana. Ni ukuri njyewe, usibye ko hari ibintu biza ariko ibyinshi Imana iba yabimbwiye. Iyo umwuka wanjye umeze neza, Imana iba yabimbwiye. Hanyuma hari ahandi hantu Petero ajya kuva mu ngando ye nk'uko abivuga, ari kubwira yarimo araga Petero umwigishwa wa Yesu, arimo araga ati bana muzitware gutya, muzakora ibi, muzakora ibi. Ati kuko nenda kunyagwa iyi ngando ngo nk'uko umwami Yesu yabimenyesheje.
urumva ko yabimenye ko agiye gutaha. Natwe rero nta kintu, niyo mpamvu na hano Pawulo abwiye Abatesalonike ati ariko mwebwe uwo munsi mwebwe ntimuwuhishe, ati kuko mutari mu mwijima. Ngo ariko Abatesalonike 5 ngo ariko bene data, yabanje kuvuga ngo muharanishe imibabaro kubwirana ayo magambo. Buriya abantu bari muri Kristo Yesu ntabwo tugira ubwoba bwo gupfa. Ari ibyo njya mvuga nti ubwo nyine igihe cyo gupfa cyageze, Imana yabashimye ko ntaha, kuko yavuga ati arangije umurimo we, cyangwa se wenda mu minsi izaza aziyanduza, cyangwa hari ibintu bizamunanira kwihanganira, Imana ikagucyura. Sibyo, Imana irasarura, ntuzatekereze ko tuzabaho birere na mirere. Irasarura ititaye kuri bya bindi byose. Kandi Imana ishaka kuguha isezerano ntirigusohorere rikazasohora ku mwana wawe. Iby'Imana biratangaje nyine. So hano naravuze ngo mumaranisha ayo magambo kubwirana ko tuzabona umwami Yesu, tuzajya mu ijuru. Kubwirana ayo magambo, buriya abera aho bari hose baba babizi neza ko iyi si ari inkizanyo. Turi abambasaderi bo gukora umurimo wa Kristo, igihe kimwe tukazajya mu bundi bwami, sibyo? Buyoborwa nande? N'umwami wacu Yesu Kristo, kuko ubu bwami turimo ntabwo ari ubwe. Ubu ngubu turi abasirikare b'abatasi cyangwa abambasaderi bagiye gukora umurimo, sibyo? Kuri 5 ariko bene data, iby'ibihe n'iminsi ntimugomba kubyandikirwa, kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro. Ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro, nta kibi kiriho, nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibizabasha kubikira na hato. Ariko mwebweho bene data, ntimuri mu mwijima ngo uwo munsi ubatungure nk'umujura, kuko mwese muri abana b'umucyo. Hano Yesu yakunze kuvuga ati ese kuki mumenya ibihe imvura igiye kuba, kuki mutamenya ibihe by'ubwami bw'Imana? Iyo witegereje amakuru y'igishushanyo cya Nebukadinezari yabonye mu nzozi, tugeze mu bwami bw'ibyondo. Ubona rero ko ibihe Imana yagiye ibigaragaza kubera bayo, ku bantu bari maso. Ibyo ngibyo hari igihe wabibwira umuntu akavuga ati se Nebukadinezari se ni iki? Ibyo se uvuga ni iki? Ariko tujye tuba maso umunsi ku wundi. Buriya niyo utakwicwa n'urupfu rwa kabiri, wakwicwa n'urwa mbere rw'umubiri. Kandi nyuma y'urupfu nta mirimo ihari, nta buzima buhari. Kandi ibintu by'urupfu nibyo, njyewe hari amareverasiyo abiri mfite. Rimwe Imana yigeze, nari ntwite, uko ngiye gusenga abantu bakajya bambwira ngo uzapfa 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 uzapfa. Byari byo, igare ryari ryaje. Noneho ntangira baze kwiyiriza ufite inda y'amezi 8 7 kugira ngo nyine icyo gihe nari ntarakizwa neza, nyifashe umubiri wanjye nkiwukomeyeho. Ariko iyo nza no kubimenya nari kubwira Imana nti niko wabishatse. Buriya aba bana tubyara Imana irabaduhaye ngo tubaragire, tubayiragirire, tuyibarerere. Mu mubiri ni abacu ariko mu mwuka ni ab'Imana. Ushobora gusanga ngewe abana mfite, umwe ava muri province aho Mikayeli aba, undi akava muri province aho Gabriel aba, mu ijuru bataba muri province imwe, batanaziranye. Ariko Imana kuko yashimye ko baza kuba abambasaderi, bose ikabacisha mu nda yanjye. Icyo gihe rero nta kindi kintu natekerezaga, navuga se ngiye gupfa, uruhinja se ngiye kubyara bizagenda bite? Umuntu umwe uri mu Buraya, ni umwana twiganye, akunda kurota ibintu bikaba. Aranyandikira arambwira ati ariko kwanditse ko narose twapfuye, ati turi kumwe na padiri wabaye directeur wacu ku ishuri witwa Eugene, ati twagiye mu ijuru. Mbona bya bintu noneho biri seriye. Ndakomeza ndasenga, noneho ariko Imana iza gukuraho urupfu. Yaje kurukuraho gute rero? Nashakaga ahantu basenze hose hashoboka. Rimwe nza kugenda kuri ADPR hariya muri CGM, nsanga bari gukora amasuku. Ndavuga ntabwo basenze. Iyi Imana ibyayo birasekeje. Ndababaza ntabwo basenze? Bati ntabwo basenze, ni ukuri ntabwo ari umunsi wo gusenga. Yesu we! Ati ariko hari abagore bakora amasuku bari gusenga barimo nka 4. Ndagenda ndabasanga barasenga, ndabitegereza, ariko barambaza ati ariko ko ufite ubwoba n'ubwiki? Bari abanyamwuka. Ndangije ndababwira nti rero njyewe basobanurira impamvu. Barambwira bati reka burya ni urupfu ruri kukugenza, utuzanyeho urupfu. Barasenga urupfu bararwirukana.
ndataha ngeze mu rugo papa w'abana arambwira ati rero ati rupfa Imana yarukuyeho, nawe yararubonaga ati Imana yarukuyeho, ati nanjye nakomeje kuyinginga ngo irukureho, ni sawa, ndamubwira nanjye namenye ko Imana yarukuyeho. Nuko ndangije amezi 9 ageze ngiye kubyara ndi muri CHK, umunsi wa mbere ndabyara, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu bagiye kuza kunsezera ari nka saa 5, numva amajwi ari kuvuga saa 4 saa 5 y'amasaha basezera, numva ari kumwe n'umukobwa witwa Violette, nari ndyamye ku gitanda nawe aryamye hepfo ku giti gitanda cy'umurwaza, kari agashambure kacu. Ubwo hasigaye ngiye kumva numva ngize ikintu cy'akazungerera niko nabyita, numva mvuye mu mubiri, ndyamye kuri cya gitanda, Violette nawe aryamye hepfo, ntangiye kubona numva mbona abantu imbere y'igitanda bari kurira ngo ngo Ange arapfuye asize umwana, kaho karabaye, baravuga Ange arapfuye, bararira. Ndangije ngiye kubona mbona aho hantu narindi bari kurira hari ahantu hijimye bapfukamye imbere y'igitanda, mbona ndahavuye ngeze ahandi hantu ariko muri espace ku buryo nari nko hejuru ho gatoya, wenda nko muri metero nk'eshatu mpagaze, ariko hasi hari ibintu bikururuka by'ubwoko bwinshi ntigeze kubona. Nuko ndangije bino bintu ko bigiye kunyica, ntangira gutabara ngo mwami Yesu, mbona noneho ndazamuweho gato, ngeze ahantu hari ijuru rifite bleu fonce, ngiye kubona mbona muri iyo bleu fonce harimo utunyenyeri n'iki, nabwo mpagaze mu kirere, ndazamuweho gatoya, ngiye kubona mbona haje umugabo wari wambaye korone y'ubwami n'ikanzu itari umweru ariko irimo amabara, yari umweru na blesiere, sasa yambaye imishumi ku maboko n'undi mushumi akenyeye mu nda, ndavuga karabaye. Arangije mbona mpereje akaboko, urabona nk'umuntu wari uri kumeza akaboko ari guturuka hejuru ngende hasi, ngiye kugafata mbona nkoje mu kiganza, ararekuye asubiyeyo, mpita nisanga ahantu mu Nyakabanda, nzi hari agahanda k'ibitaka, mbona abantu bari kudoda imyenda, njya nibuka nahise mbona umusaza wambaye rinete uri kudoda imyenda, mbona imodoka, mbona ibyondo, ndabwirwa ngo Ange uhawe ubuzima bwa kabiri. Ndavuga bya bintu byo gupfa bibaho, ya message wa mwana yari yambwiye ati Ange tuzajya mu ijuru bibaho. Nangije ako kanya muri iyo minota, nta n'iminota 10 ngira ngo byatweye, niko ntekereza, ntabwo nibuka ngo byatweye igihe kingana gute, yo kuva numva bari gukomanga ati mubyuke tubasezerere, ndavuga ni bya bintu disi byari byo, nagombaga gupfa. So rero Pawulo aravuga ati ntabwo bikwiye ko tutabimenya, ntabwo tugomba kuba muri ignorance, kubera ko abantu bose turi kumwe kuri groupe n'abandi bazanyumva ntabwo tuzavira mu buzima rimwe. Niyo mpamvu Yesu yifuza ko dusenga ubudasiba, kandi umwana w'Imana wasenze neza udasiba aba yiteguye no kuba yataha. Pawulo aravuga ngo njye narinze ibyo kwizera, ngo ibindi byose mbisiga, ngo mbikiwe ikamba ry'ubugingo. Murumva iryo jambo ukuntu rikomeye, narinze ibyo kwizera mbikiwe ikamba ry'ubugingo, ngo ibindi byose mbisigiye umwami. Yari azi neza ko imirimo ye yayikoze nk'uko bikwiriye. So gusenga ubudasiba, kubana n'umwami, kuba inshuti n'umwami, bidusaba ko duprepara igihe cyacu. Undi munsi nawo muri 2021 nibuka umunsi wari we naryamye ari ku manywa na saa 8 mvuye gusenga dimanche, ndyamye ari ku manywa ndota habayeho gutwarwa ku itorero, mbona mvanywe mu mubiri nikubise ahandi hantu, ndashiduka mbona cyakoze hari umushuti wanjye twari turi kumwe, kwa kuri tuyo tubana muri filime ukabona umwenda uvuyemo umuntu. Nuko nshidutse umwami Imana arambwiye ngo ese Ange uzi ko itorero rizataha? Icyo gihe ntabwo najyaga mbyitaho ko itorero rizataha. So rero hano urabona ko Pawulo yabwiye Abatesalonike ati bararyaga baranywaga, ati byari amahoro. Icyo ni kimwe. Na Yesu aravuga ngo nk'uko byabaye ku bwa Nowa yagiye abaza inkuge, abantu bose bakareba bati yarasaze. Buriya turi kubaza inkuge buri wese avuga ati aha, hari abambwiye ngo yaradivorushije dango, niyo mpamvu ngo avuge ijambo ry'Imana. Ubu si byo mvuga bihuriye he na divorce? Ngo yarahahabutse. Mwa bantu mwe wasanga niyo divorce Imana aremeye ko ibaho kugira ngo nyikorere nyikunde.
mw'abantu mwe mwe kujya mwirirwa mwita ku mazamu y'abandi mwite ku yanyu kandi mumekinisha ko ibyo mukwiye gukora mwabikoze neza. Nkunda gutanga introduction y'ibintu byinshi kuko umwuka yaraba yabimpaye. Dukomeje amategeko ya Yesu Kristo, sibyo? Turashima Umwami Imana ko yaturinze muri iri joro, akaduha gusinzira, akaduha kuruhuka neza, kandi n'ukuri twagize ibitotsi byiza. Uwo ni njyewe, n'utabigize n'ukuri yihangane, ariko Kristo aracyari umwami we. N'uyu munsi ku manywa yaguha amasaha 3 ugasinzira byose. Hari icyanditswe nabahaye ejo bundi muri Zaburi 127, harabanza hakavuga kuri yaho haravuga ngo bibaruhiriza iki kurya umutsima wo mu ruho, ngo ni nk'uko Uwiteka aha ibitotsi uwakunda. Umuntu Uwiteka akunda amuha ibitotsi. Si uko tudafite ibibazo, si uko tudafite ibitugoye n'abaduhagaze imbere n'imanza zituri imbere, ariko Uwiteka aguha ibitotsi iyo agukunda. Jya uba amahoro rero, kuko ntacyo wahindura ku byo ushaka gukora, ntacyo wahindura ku muntu uko waraye ureba. Umwami Yesu rero icyubahiro n'ishimwe bibe ibye iteka ryose. Hanyuma tugeze ku cyanditswe kivuga ngo Yesu abwira abigishwa aravuga ati rega ntawe utera ikiremo mu mwenda, ikiremo gishya mu mwenda ushaje. Matayo 9:16 avuga ngo ntawe utera ikiremo gishya, ikiremo cy'igitambaro gishya ku mwenda ushaje, kuko icyo kiremo cyaca umwenda, umwenge ukarushaho kuba mugari. Kandi ntawe usuka vino y'umutobe mu mifuka y'impu ishaje, uwagira atyo iyo mifuka yaturika, vino igasandara hasi, imifuka ikononekara. Ahubwo vino y'umutobe isukwa mu mifuka mishya, byombi bikarama. Amen. Hano Yesu we yari yaje mu gihe abayisiraheli bari bava muri constitution y'amategeko binjira muri constitution y'ubwami bwe bw'ubuntu. Arangira aravuga ati biragoye ko njye natera ikiremo mu mwenda ushaje. Nawe yababwira ati ibyo bintu murimo byarashaje, niko yababwiraga ati ibyo bintu murimo byarashaje, kandi haje ibishyashya. Ati rero ntabwo nshobora gufata ibintu byanjye bishya ngo mbibahe bijye mu mitima yanyu kandi ari byashaje. Byasabaga ko abantu babanza kwizera Yesu Kristo, ibya kera bikibagirana, kugira ngo abashe kwakira ibishyashya by'ubuntu bitarimo kuvunika n'imitima ihagaze. Natwe rero hari ubwo usanga ntabwo uje wirukanka winjiye mu rusengero ushaka ko ibintu bihita bigenda neza nk'uko ubishaka. Oya, ntabwo bikunda. Kubw'Imana ishaka gukorera igitangaza n'uwo munsi waje, ariko kugira ngo ikwempresione, ikwereke ko ni Imana ishoboye. Ariko ni Imana ishoboye, sibyo? Ariko bisaba ko nubwo Imana ikorera igitangaza, kugira ikwereke ko Imana ikora, bigusaba nawe kumenya ko umutima wawe urimo ibishaje, ibintu bya kera, ibintu bitagifite umumaro. Iyo Pawulo avuga cyane avuga ngo rega natwe twahoze turi umwe muri bariya bose, twahoze turi muri bariya abantu b'isi tureba. Ntabwo ari kubw'imbaraga, ni ubuntu twagiriwe. Ariko niba ugiriwe ubuntu bwo kuba mu Mwami Imana uyu munsi cyangwa undi munsi, ugiriwe ubuntu, menya neza ko ukeneye ko wakira ibishya by'Umwami wacu Yesu Kristo. Niba wakira ubwami bwa Kristo bukakuyobora, menya ko ubwo bwami bufite amategeko yabwo, bufite ubuzima bwabo, amaprincipe bagenderaho. Ibya kera ubireke, wemere Umwami Yesu aguhereza ibishyashya mu mutima we. Nibwo yababwiye ati rero ati icyo gitambaro koko cyagenda kigaca, kurumva igitambaro gishya ukidoze ku mwenda ushaje, uriya mwenda wawe tushwanyagurika ko nta mbaraga ugifite, sibyo? Rero Umwami Yesu yifuza ko imitima yacu tuyivida, tukayikuramo ibidakwiye, tukabimuharira byose. Umuririmbyi yaravuze ngo ndondorera umutima urebe neza mu bwisho bwayo, indirimbo 38, ngo urebe mu bwisho bwayo, ngo aho umwijima urimo, ngo ukuremo ikintu cyose kitari icyawe, hanyuma umpe umutima mushyashya. Umutima ngo umutima ukangutse uzinitswe icyaha. Buriya ubwiza bw'umukristo, ubwiza bw'umwana w'Imana ni umutima ukangutse utarimo icyaha. Iyo umutima umeze neza, inyuma hamera neza. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva muri twe, isohoke igere hanze. Ntushobora gutanga icyo udafite. Mu gihe cyose umutima utarakanguka, ukirimo bwa busabwe bwose, ukirimo ya myanda yose, ukirimo kutakira Kristo nk'uko bikwiriye, ntabwo ufite icyo utanga. Kandi buriya tujya turenganya abantu ngo baduhaye ibibi, ntabwo bafite ibyiza. Umuntu atanga icyo afite, sibyo? Umwami Yesu aravuga rero ngo iki kiremo gishaje mureke kibanze kivemo, habone kuza ikiremo gishya.
hari abantu batandukanye twagiye tuganira, akaza akambwira, tuvuge nk'umushuti wanjye ari kunganira nk'ikibazo afite, akambwira Ange bimeze gutya, ndarushye, bimeze gutya na gutya, nkabwira nti uko nyine ubimbwiye genda ubibwire Imana mu cyumba wiherereye, wiherere uyibwire uti Imana ibi n'ibi bimeze gutya. Imana utangira uyibwira ibibazo, ejo ugatangira uyibwira ukabona ubishimira ati Imana bya bibazo byavuyeho, ubundi ukumva utangiye kuyikunda. Hano gusenga ntibidusaba imbaraga nyinshi, bisaba ko tworoha tugatangira kuganira nk'uko natwe tuganira n'abantu. Ni gute ushobora kuva muri Kigali ukajya cyangwa ugiye kureba mama wawe, ugiye kumubwira ibibazo by'urugo rwawe byakunaniye, ureba iyo traje yose, kandi mama wawe icyo arakora arakuryamisha mu gituza akubwira ati mwana wanjye nuko zubakwa, ati kera so twigeze tugira gutya na gutya, ariko byararangiye. Nibyo koko izo konseye urazikeneye, ariko nta konseye ziruta iz'umwuka w'Imana wera. Njye nabwiye umwuka wera, ndamubwira nti nta mama nagize, nta papa uzamfashe mu rugendo rw'ubu buzima, umpe uburere, umpe ubwenge, umpe gukunda abantu, kuko ibi byose nta muntu wabimpaye. So rero instead yo gufata iyo traje yose ugiye hakurya y'umuhanda, fata umwanya ujye mu cyumba ufunge. Ahari ntuzi gusenga ntabwo uzi gusenga, ariko indirimbo iravuga ngo ndetse n'umwana muto azabeshwaho no gusenga. Bivuga ngo gusenga nibwo ibyo bitubeshaho. Utangira uvuga ibikugoye uti mwami Imana. Nigeze mbibwira umupapa uri mu masenkanta, yaje dahano akoreraga, ndamukorera ariko printer zahoraga zapfuye. Imana yashaka kugira, yari yarampaye ikimenyetso, yashaka ko ngira icyo nkora, yahitaga imbwira printer yahitaga ipfa, umuntu nkananirwa kumuprimira icyo ngiye kumuha. Noneho njyewe nkaba ndi kurwana na printer, we nkajya numva ari kuvuga ngo akwimyoza, ngo Madame Alice ni amahoro. Arambwira ati wahorana iki? Ati agakecuru kanjye, ati tumara imyaka 25, ati none tugiye gutandukana. Ese byagenze bite? Aha baransobanuriye. None se ubu ufitiye gahunda? Ati ubu ngiye kujya mu bapfumu kubaza ikibazo gihari. Urumva uwo ntabwo nari kumwemerera. Ndamubwira nti rero taha woge uruhuke, ujye mu cyumba ubabwire kumva udashaka ko bagusakuriza. Iminota niyo yaba 15 wirambure ku gitanda ureba hejuru, ubwire umwami Imana uti mwami Imana, uyu mugore uzibuka tubana, uribuka iki n'igihe n'iki tutaratera imbere, kuko yagiye ambwira ukuntu bateye imbere, bafite amazu ya miliyoni 70 atandukanye ahantu hatandukanye, ati kandi ugasanga mu byo bari gukora ibyo birimo. Mubwire uti Imana, uyu mugore twahuye nta kintu dufite, uribuka ibi n'ibi biba, ati ni ukuri nanjye narakosheje, hari aho nitwaye nabi, umbabarire, ariko sinshaka gusenya. Ube sincere imbere y'Imana, uvide umutima wawe kugira ngo umwami Yesu abone ahashyira amahoro. Iyo haje amahoro haza n'ibisubizo. Nuko umugabo aranyumvira, ari mukuru, afite mu myaka 50. Hashize nk'igihe aca aho ngaho arambwira ati siko bya bintu bikora, ati twarasubiranye turi muri honeymoon. Yaso aha rero ndagira ngo babwire ngo kugira ngo ugire umufuka mushyashya bigusaba kuvida, bigusaba kuvida. Hari ikintu cyitwa the secret place, gufata ahantu hawe h'ibanga wenyine ukagenda ukaganira n'umwami Imana. Ibi bintu bizatuma uzakura mu mwuka n'imyanda ikuvamo, ukagenda ukabwira Imana ibi n'ibi byabaye gutya, ukuri n'aha narakosheje. Buriya niba warakosheje ntibikwice, nuko Imana izi ko hari igihe wahindukira. Narimo mbwira abantu, hari umuntu nyine tumaze igihe tuvuga tuti Imana araturembeje, anavuye no kuri iyi si twashima Imana, ariko uriya nawe afite umwuka umutakira wirirwa uvuga ngo aba data, uyu muntu azakizwa. Afite umwuka umunihira iminiho. Nta muntu rero kuri iyi si uciriyeho iteka. Umuntu wese ugihumeka afite kubwira Imana ngo ni ukuri narakosheje, ariko ndashaka kugaruka. Muribuka iby'umwana w'ikirara, yaragiye aragenda, ariko muribuka ikintu cyiza ku Mana, uyu mwana asohoka mu rugo iwabo yari umwana w'uriya mugabo, anagenda yaye ibyo bamuhaye mu ndaya no mu nzoga, still yari umwana w'uriya mugabo. Anagaruka bimucanze, we yibwira ko aje mu bagaragu, yaje n'ubundi ari umwana. Imana y'uko waba uri kose wagiye ukayibyayo, wagiye ubwenge bukagaruka, kuko umwuka wera ntakuvaho. Wa mwuka unihira umuntu ntabwo ukuvaho, uhora uniha ngo ababa data, uyu muntu agomba gukizwa. Kuko urumva agatima gake kagarutse akavuga ati se njyewe sinkwiriye kwitwa umwana wawe, iby'ingurube ndabiretse ndagarutse mu rugo. Byahise binezeza se, aravuga ati niyo mpamvu Yesu yavuze ati naje gutoragura yari yazimiye. Papa we namubonye avuza impundu, aravuga ati wa mwana wanjye aragarutse. Rero ndagira mbabwire ngo nta hantu kure habaho Imana itagukura.
yemerere utuze uyibwire uti ni ukuri, umene ku mutima uti ni ukuri n'aha nanjye ntisinagenze neza, atari ku buntu bwawe nibunkorere. Ni ukuri hari periyode ngengeramo nkabwira Imana ntabwo ndi gutekereza neza, n'ibyo ndi gukora siko ndi kubikora neza, ariko mfashe ubuntu bwawe bunkorere kuko ndi kubona bitari kuvamo, sibyo? Aha rero nagira ngo mbabwire ngo dusabe umwami Imana aduhe umutima wo kuyegera gusa, ibindi byose birikora. Ntabwo mbabwiye ngo mujye muri ya masengesho ngo yashakabara ngo dore Mana, oya, hari abatabishoboye ibyo. Simbabwiye ngo mujye mu misozi, mujye mu butayu, oya, ujye ahantu hiherereye, niyo wamara iminota 15 30, ubwire Imana uti ni ukuri nkeneye kumva presence yawe, nkeneye kumenya ko aha hantu ndi turi kumwe, nkeneye kumenya icyo ubivugaho. Ni ukuri ibi bintu ntabwo mbyumva, buriya ibintu nigeze ntekereza ko naho Imana yakora ibitangaza byose itahita ibikorera rimwe, igenda ikuraho kimwe kimwe, still isigaye igituma tuyikenera. Ndabakunda, reka tuvuge ngo umwami Imana ashimwe kubw'ijambo rye. Data wa twese, Mana ikiranuka, Mana yo mu ijuru, turagushimiye kubw'ijambo ryawe, turagushimiye kubw'iri joro ryatambutse, tugushimiye ko waturinze, tugushimiye ko udukunda, tugushimiye ko wadutoranyije, tugushimiye ko watugiriye ku musaraba, dukomeje kugushima n'ibyiza byose uri gukora tutarabonesha amaso. Ijambo rye riravuga ngo rega nzi ibyo nibwira ngiye kubagirira, ngo si ibibi ngo ahubwo ni ibyiza, ngo kugira ngo mbaremeshe umutima w'ibyiza bizaza ahazaza. Turagushimiye ko ibyo udukorera ari ibyiza, turabigushimiye. Tugushimiye no kubw'uyu munsi uduhayemo umugisha, uduhayemo impano, uduhe kubamo neza nk'impano yawe. Ineza yawe itubeho, umutima wacu womatane n'uwawe, aho tugenda twiyumvira ibyawe, tugende twuza ijambo ryawe, kandi mwami ibyo dukora tubikorere muri excellence, tubikore neza kandi dukore nk'uko ubishaka. Ikindi kandi mwami, umugisha wawe watubeho, n'ibiganza byacu ubyagure. Ndagushimiye ko uri Imana nziza. Ijambo riravuga ngo hahirwa ishyanga rifite Uwitekaho Imana. Urakoze cyane Imana yo mu ijuru, tukuzamuriye amaboko, urera kandi urakiranuka. Amen. So ndabakunda rero, mujye mwibuka agasenariyo nigeze kubabwira ngo ufashe imyaka 3 itambutse ukandika ibintu byose byari biguteye ubwoba, wasanga byose byaravuyeho nta na kimwe kigukojeje isoni. Ndagira ngo mbamenyeshe rero ngo umwami Imana yacu avuga ngo ntutinye, ntuzakorwa n'isoni. Ntabwo uzakorwa n'isoni kandi ibintu byose bizagenda bigenda neza. Murakoze, mugire samedi nziza. Ejo ndabasabye ni umunsi wo guterana, mujye mubyitegura kuwa gatandatu. Nabisengera ubwira Imana ejo ndashaka kujya kugushimira, kukuzamurira amaboko. Ngiye ntangira gutekereza dimanche bigeze kuwa 4, ndavuga nzambara ibi, nzagira gute, na weekend nkaba mfite amafaranga kuri telefone cyangwa mu mufuka, abana aya ngaya yageneye icyumweru. Ndabakunda, mugire umunsi mwiza.